ndagira ngo rero tujye twihuta rwose ko ndabona iminota yagiye kuducika cyane, imaze kuba 3:18 twatakaje iminota myinshi kubera ko tweza ko dukatekereza twatangiranye ariko twagakemuye nyuma. Ndagira ngo tujye ku ngingo yacu nyine nabwiye gatatu, aho tugiye kureba uburyo dukomeza kuganira ku kintu twise umuti. Muzi ko twaganiriye ku kintu cyitwa inzigo, inzika, urwangano mu banyarwanda, ibyerekeranye n'ukuntu politike inyuranye y'u Rwanda yagiye irangwa nyine n'ibintu tuvuze mu kanya. Uro tugeze ku etape ya gatatu, aho tugira ngo turebe tuti ese ibyo twamaze gusuzuma na tukabireba, ibyo bintu byakemuka bite, byagenda bite kugira ngo ibyo bintu bikemuke nyine birangire biranduke mu banyarwanda, abantu bari kujya barabasimburana ku butegetsi ari uko bicanye, ndetse unasanga bagenda babikirana n'inzika nyine zizahoraho kugira ngo icyo cyitwa inzika kiranduke mu banyarwanda. Ariko no kuranduka, mbega abanyapolitike bayobora igihugu mu by'ukuri babigenza bite kugira ngo nyine abanyarwanda bashobore kurekera kwicana no kubicana inzika. Umunsi wo tumikina cyacu cya kabiri nyine cy'iyo ngingo, aho nongeye nyine mfite n'abatumirwa bamenyereye, ndetse gutemeza muzi tutatangiye rwose tunatinde amakorosi. Uyu munsi ndahera hano mu Bubiligi nambuka njya hakurya, kuko muzi ko tuba turi hano mu Bubiligi, turi muri twagitwa muri Canada hose, n'abandi bose bari ahandi nabo bose bagategura gutunganira kuza kugira ngo ino kipe yacu y'abantu dutekerereza badufasha gutekereza kugira ngo ikintu cyitwa iriya ngazi y'ubwinyakuri tuyizamuke, tugere mu bushobozi bwayo, tugere ku bwiyongere nyakuri, mwaza bose mukadufasha. Twera intanga rero mu Bubiligi, ndahera kuri Bwana Venuste Habiyaremye, ndabona ariwe ugaragara. Bwana Venuste, wiriwe neza, uraho? Ndagushuje nanjye Celestine, murakoze rwose kuba mwantumiye. Nagarutse muri cya kiganiro nyine aho tureba umuti ukwiye abanyarwanda nyuma y'imyaka 27 nako tuvuge 30 yose ishize turi mu bibazo by'ingutu byerekeranye n'imibanire y'abantu. Abashimishijwe no kuba ndi muri iki kiganiro uyu munsi nanone. Murakoze. Urakoze rwose, urisanga hano uramenyerewe kandi wanamenyereye. Ndagira ngo tuze tujya mu Bubiligi, nasuze na Bwana Musomesha Aloyizi nawe rwose umusango hano kuri Radio Urumuri. Ndagira ngo ariko musabe afungure kamera ye irafunze cyane ariko abizisemo. Bwana Aloyizi Musomesha, mwiriwe neza? Mwiriwe neza cyane Celestine, kandi namwe ndabasuza cyane François na Venuste. Ntabwo mundi yabakorera ko kamera yanjye bagize ikibazo tekinike, ko nta kibazo ndahari, ndumva munyumva. Muranyumva neza? Turakumva neza rwose. Ikibazo nanjye nataye ibibazo bya tekinike bya mikoro bya kamera byenda byivanga. Ndabasuhuza cyane rero, kandi asuhuza n'abaduteze amatwi mwese, mbifurije amahoro. Nasagarane umugani w'Abarundi. Tujya hakurya rero, iri hakurya riterwa inkingi rero mu Rwanda bwira muri Canada. Mwiriwe neza Bwana François Munyabagisha? Mukomere Celestine, mukomere namwe Venuste na Aloyizi. Mukomere rero. Ariko ubwo Aloyizi ko ngo Ububiligi ko ari butoya ko mwegeranye mwakoresheje kamera y'imwera. Biko byari bikwiye. Aya hari undi nane muri studio muri studio Radio Urumuri, nawe akaba ari ahandi ku buryo rero kugira ngo twegerane, nubwo ari gato rwose, ariko burya ntabwo turi mu cyumba kimwe. Nibwira ko Ububiligi ari butoya nk'u Rwanda, ko abantu bose baba begeranye. Ni ahandi, ariko u Rwanda burya uribuke ko no kugira ngo rufatwe n'ubundi FPR yamaze imyaka 4 yose itarurangiza. Aho ngaho gatoya ndabera n'igiparo. Rero nigeze kuganira n'umuntu w'Umurusiya, ambwira ati twebwe turi Moscow twumvise bavuze ngo ingabo za FPR muri 90 ku tariki ya 2 ya mbere z'ukwa 10
twumvise avuga ngo ingabo za FPR ziri kuri kilometero 150 za Kigali. Ati twumva byarangiye igihugu cyafaka byarangiye rwose pe. Twumvaga bavuze ngo watubwira uti ingabo zigeze kuri kilometero 150 za Moscow. Uburyo bw'ubusego bwarangiye rwose bwarangiye. None nabwo nyamara ari kubizaga bavuga zari kuri frontier. Nta nubwo ndazavuga na metero nimwe. Ndambo atambo reba kandi y'u Rwanda. Aho bari bagiye kilometero 150 kuri frontier nyine ni Gatuna n'ubundi ho zari ziri kundahoza. Atambo mbega burya atuma kuya makuru byagiye kuri amagambo avuga ati umunyamakuru wavuze ko ingabo ziri kilometero 150 uvuye i Kigali uvuze ukuri. Ngo zari ziri koko. Ariko ntiyasobanura ko ziri ku mupaka ko zitarafuta na metero nimwe. Nawe rero uti u Rwanda ari rutoya rwose bakubonye ko kufata byagoranye cyane ntabwo byoroshye. U Rwanda rwose nubwo nagaho nagafuka itamvuga rimwe. Reka turekere iki giparu twiganire kwigaruke ku nyunga ikomeye cyane nyine aho nyine u Rwanda rwacu abanyarwanda bari rutoya rwose byarunani abanyarwanda bananiye kurubanamo neza pe kandi kurubanamo neza kubiragaragara ko niba ariyo mpamvu hari wenda babyigana cyane hari byaraniye kurubanamo neza kuko byagaragaye ko amateka yarwo twabivuze mu biganiro byacu byabanjije ko buri gihe byerekeranye no kugira ngo simane ku butegetsi biba mu mivu y'amaraso buri gihe ndetse mivu y'amaraso ikaba yaratumye izana ikintu kimeze nk'ubuzi cyamaze kuba inzika ndetse n'inzigo tutazi n'igihe izamarira guhorerwa birangire abanyarwanda bashobore kubana neza bashobore kuyoborwa ubutegetsi bushobore gusimburana bitari mu nkaba y'amaraso n'imivu y'amaraso. Twari twatangiye kumaze gushize mu gihe cy'ubushize ko derukana hano kuri Radio Urumuri yagira umunsi dukomeza twatugeze ubushize tureba cyane cyane twumva umushinga Aloys Musomesha yahukomazaho gatoya avuga ati daye numva icyo cyazanwa na bwana Venus avuga ati bisaba ko ikintu cyitwa ubuyobozi bukaba ari bwo bwumva ko icyo kintu cyo kugira ngo gikinzika bushyireho imiyoborere yo icinzika aba ariyo nyine ubuyobozi nyine bwimiriza imbere. Musomesha we yabitekerejeho niba yakoze ubushakashatsi yabitekerejeho ku byo bwimbitse anabona ndetse arema atekereza rwose ubuyobozi bwishya bwagombye kubaho kugira ngo bwagombye kuba bubereye abanyarwanda bakabana badafite n'inzika. Ubwo rero François bagenda tunganira ndagira ngo rero rwose wenda ijambo ntagire ijambo bwana Musomesha no gutamurira bose ko turamwumva atubwire no mu magambo asa nkaho yimbize gatoya ese twakomanye byerekeye n'ubuyobozi wowe ubwo buyobozi bw'igihugu iyo miyoborere y'igihugu wowe wumva yabiteye ite kugira ngo ishobore guca inzika nyine mu miyoborere y'u Rwanda bwana Aloys Musomesha. Murakoze cyane Celestini nk'uko nyine ubivuze koko ku byerekeye n'izi nzika n'inzigo tugirana hagati y'abanyarwanda cyane cyane biturutse kuri aya ngirwamoko y'abahutu abatutsi cyane cyane n'ubwicanyi bwagiye buterwa n'abanyepolitiki nyine nvuga ko ubwo buyobozi koko bugomba inzego z'ubuyobozi zigomba guhinduka kugira ngo nyine b'abanyepolitiki batazongera gukoresha ububasha bahabwa n'amategeko bwo kuyobora abanyarwanda kugira ngo bongere bateze izo nzangano hagati y'abanyarwanda. Naho ngaho niho ni kimwe mu byo mvuga aho rero ngusha cyane cyane kubera ko ikiganiro tutavuga byose kubyerekeye muri rusange inzego zaba ziteye aho ngaho ntabwo nabijya muri intara zose ariko aho ngusha ni kubyerekeye rwa rwego rushinzwe kurengera abanyarwanda ubw'ubutabera aho ngaho n'ushize twagiye tuvuga ko dukwiye kugira ubutabera bwigenga butayobowe n'abanyepolitiki ubundi n'abanyepolitiki bayobora igihugu. Tuzi neza ko ubu ngubu kugeza ubu ngubu muri repubulika nyine twarabivuze no mu bindi biganiro ko ubutabera usanga uri mu kwaha kw'abanyepolitiki aho kugira ngo bwigenge kandi muri rya tegeko nshinga ryacu riyobora igihugu rikuru mu mategeko yose bavuga ko ubutegetsi nyubahiriza amategeko butandukanye n'ubutegetsi nshinga amategeko bugatandukanya n'ubutegetsi bw'ubutabera. Siko bimeze mu buryo mu mikorere ntabwo ariko bimeze niko byagiye bindi bigiye. Rero niho igice nzana muri uyu mushinga ni uko mvuga ko
bwa butegetsi bwa gatatu bwerekeranye ubutegetsi bujyanye n'ubutabera buva mu maboko y'abanyepolitiki butagomba kuyoborwa n'abanyepolitiki bo mu mashyaka ya politiki kugeza ubu ngubu nyine niyo muri repubulika niyo twagiye tugira bukaba ubuyobozi bw'ubutabera ndita ko bwaba ari ubuyobozi bw'ubutabera n'ubwiyunge buyobowe n'abanyarwanda bari muri societe civile. Societe civile nagerageje kuyishyira muri rw'ikinyarwanda ko societe civile n'ururimi rw'igifaransa dushakisha tukavugana n'ikinyarwanda ariko ngerageza ndavuga no kugerageza kubera ko buri wese yareba uko avuga nkavuga ko ari umuryango gakondo uharanira inyungu urengera uharanira inyungu za rubanda. Umuryango gakondo uharanira inyungu za rubanda mu gihe abanyepolitiki bo mu mashyaka usanga baharanira inyungu za leta abanyarwanda bo bari muri leta ariko mu buyobozi bw'igihugu ariko rubanda ni rubanda rwa giseseka n'abanyarwanda batagamije ubutegetsi nguje rero noneho kuri bwa butabera rero mvuga ko bwa butabera bwagombye kuvugururwa ku buryo twagira ubutabera nunga abantu ubutabera mwita ubutabera mpuza nunga abantu ubutabera buhuza abantu bafitanye ibibazo kugira ngo bikemurire za nzika za nzangano bafitanye hagati yabo bazikemure babifashijwemo n'umuntu witwa umuhuza abahuza kugira ngo umuhuza utari umucamanza umuhuza utari umucamanza utagiye guca imanza ahubwo ugiye gufasha abandi bafitanye bya bibazo kugira ngo babikemure tuvuge nk'ikibazo dufate nk'ikibazo bwicaye twagiranye hagati y'abanyarwanda ku buryo hari umuhuza ubafasha kugira ngo bakemure icyo kibazo izo nzangano bafitanye hagati yabo babwizanye ukuri kuko iki nicyo kintu cya mbere gikomera cyane kugira ngo kubwizanya ukuri noneho bamara kubwizanya ukuri nta muntu uvuga ngo arabategeka guhura oya bakabikora ku bushake ni ku bushake noneho bamara kubwizanya ukuri niho abifashijwe n'abamuhuza kuko amuhuza yarabihuguriwe mu kimwe n'umucamanza ariko we atawamuhuza atari ukuvuga ko agomba kuba azi amategeko yayandi dusanga tuzi y'imanza z'inshinjabyaha ahubwo ari umuhuza wize ibyerekeranye no guhuza abantu kugira ngo bafashe abantu kwikemura ikibazo icyo gihe rero naho ngaho mwumvira aho bitandukaniye na za nkiko dusanganywe z'abanyarwanda z'uko za nkiko nyine nk'uko nabivuze ntangira za nkiko usanga ziba ziyobowe n'abanyepolitiki ahangaha ubwo butabera bwaba bwigenga mu by'ukuri bwaba bufite ubwigenge rwose kuko babahuza bari abantu nabo bavuye muri ya societe civile wa muryango uharanira inyungu gakondo w'abanyarwanda batari mu mashyaka ya politiki abo bantu bakaba bafite ubwigenge busesuye ababahuza bagafasha nano b'abaturage ntagiye umunyepolitiki ubyivanga nta munyepolitiki wazajya kubwira wamuhuza ngo babwire ngo yeba ukuntu uri kanaka ngo iki kibazo ukemure muri ubu buryo oya ntabwo byashoboka kubera ko wamuhuza ntabwo aba itegekwa yabwo yabategekwa n'abanyepolitiki bo mu ishyaka iri riri ku butegetsi aho rero niho byafasha cyane cyane abantu noneho abantu bafitanye ibibazo kubyikemurira cyane cyane nk'ibibazo tugiye rwose nk'ibibazo byerekeye n'abatutsi byerekeye n'ubwicanyi bwagiye bukorerwa abahutu n'ubundi bukorerwa n'abatutsi kubera ko ngo ari abahutu cyangwa kubera ko ari abatutsi ni ibibazo politiki byatewe n'abanyepolitiki icyo gihe rero tugomba kubikemura tudifashishije abanyepolitiki urengeye kwifashisha abandi b'abanyepolitiki nta cyagenda twazabihoramo niyo mpamvu tugomba kwifashisha abandi ubundi buryo butari uburyo bwa gipolitisiye butari uburyo butazanamo abanyepolitiki bateje bya bibazo aho ngaho niho nyine mvuga ko nta kuntu hakemura ikibazo ugikemuza ushaka kugira ngo babandi bagiteje aribo bazagufasha kugikemura ibishoboka ugomba gushaka abandi bantu batagize aho bahuriye n'icyo kibazo muri make nuko nguko ubwo butabera twaza kubiganiraho tuvuga uko bwagenda ariko ni ubutabera nyine nita ubutabera mpuza nunga abantu mu gifaransa babyita ni mediation et justice et réparatrice noneho ubutabera bakaba bwigenga ariko bufite nyine amategeko bwemewe n'itegeko mu itegeko nshinga mu itegeko nshinga bakaba bwemewe ko ari ubutabera nabwo bufasha babandi kwiyunga icyo gihe rero iyo babandi bahuye bituma nta pression nta gitutu nta gitugu cy'abantu cy'umuntu uturutse hanze nta muntu ukubwiye ngo genda ngo kanaka ngo ujye kurega ngo ujye
kubeshyira kanaka ngo kuri kanaka ngo mu rukiko nako ntabwo ari urukiko nyine kubera ko ntabwo ari urukiko bya binyoma biba dusanga mu nkiko zisanzwe ntibibaho ntabwo byabaho aho ngaho naba ntimyangwa kugira ngo byumvikane neza ubwo butabera ukuntu bwafasha abantu kongera kubana neza kandi nanone bakabana neza na rubanda aho ibyaha biba byarakorewe. nagira ngo wenda mbere kugira ngo tujye imbere cyangwa se njye kwaza ibibazo abandi nagira ngo mubaze akabazo kamwe kanze mu mutwe urimo uvuga uti nyine sosiyete sivile wayise umuryango gakondo uharanira inyungu za rubanda ariko iyo tuvuze rubanda nyine abaturage kandi tuzi neza ko mu Rwanda turi muri repubulika iyo umuntu avuze repubulika ni ukuvuga nyine ikintu kiri rusange cya rubanda mu by'ukuri ikintu cya rubanda ni ukuvuga ko aba bayobozi mu by'ukuri bagombye kuba babereyeho rubanda nyine none se iyo sosiyete sivile yo ikintu gishya izazana kizatuma noneho bahinduka abakirisitu cyangwa se bahinduka abantu b'abana beza ku buryo ibintu biranga repubulika n'ubunye perezida wa repubulika uri ubu ngubu uriho kuva repubulika yabaho n'ubundi kuva muri 1967 n'ubu cyangwa se na mbere yose bakiri ingoma ya cyami kubigaragara ko kimwe mu bintu byagiye biranga ubutegetsi ni ugushaka kugira ngo kwikubira ibyo by'igihugu none se abo bazaba bagize umuryango gakondo uharanira inyungu za rubanda bo ntabwo bazaba bafite inda ntabwo bazaba bafite nyine irari ryo kugira ngo bikubire ibyiza hari umutima wundi mushya bazazana nazaba bavuye mu banyarwanda aho se ntabwo wenda tubasanga tuzimurira ibintu tukabivana ku bayobozi nyine mu buryo nyine b'iyi sisiteme icyaha ishanje bivuga ko igomba guhinduka ariko mu by'ukuri ugasanga hari izo sisiteme gusa ariko abantu akiri babandi ku buryo ubundi bizongera gusanga noneho abo bantu ubwo buyobozi bushya cyangwa ubutegetsi bushya bujeho nk'uko ubutekereza nabo bagiye gukora nk'ibyo ababanjirije bakoze ibyo rero kubera ko muri 1959 batubwiraga ko nituvana ingoma ya gihake rwose ko rubanda izahita igira umunezero umudendezo bigatungana abantu bose bakamererwa neza byateye kabiri bamwe batangiye kurenga umurongo murabyibuka abarenze umurongo bafunzwe bagize bate ndetse bikabije kudati birabaye 2023 abasirikare baraje babandi bari bakubwira ya mbere bose barangira hafi bose bapfuye ndetse kubyo buteye ubwoba nabyo bikaba ari indi bari mu mateka y'u Rwanda none se njye muri mirongo cyenda bigeze ubu ngubu ku buryo usanga n'ubundi kandi bose umugani wa ndirimbo ya byumvore baza batubwira bati tubazaniye demokarasi tubazaniye kubana neza tubazaniye ubwiyunge tuje guca ubuhunzi n'ikimutera singiye kurondora ingingo za FPR zose kuko ari 8 bongeyeho n'iya 9 ikintu umva gishobora kuzatwemeza cyangwa kizashobora gutuma tubona ubutegetsi bushya bwo nako za urimo abanyarwanda utazakora n'ubwo banzije niye garanti baduha bwana Rizzi Musomesha. Urakoze Celestine ahangaha nayivuze umva ko ntabwo nagiye muri ndo cyane kubera ko ikibazo kimaze ngiye guhita ngisubiza ntabwo nyine navuze ko uwo muryango gakondo uharanira inyungu za rubanda uzasimbura ubutegetsi bw'igihugu oya navuze nigeze kubitanga mu bindi biganiro ariko ahangaha nta mwanya tuba bifite kugira ngo mbike mu mizirambuye cyane ahangaha nuko nahise njya gusa ku kibazo cyerekeranye n'ubutabera ariko ntabwo navuze ko mu butegetsi bw'igihugu bwa butegetsi nyubahiriza amategeko buzafatwa n'uwo muryango oya ubutegetsi nyubahiriza amategeko ubwo ni ibindi n'abanyepolitiki bo mu mashyaka ya politiki no mvuga ko mu byerekeranye n'urwego rwerekeranye n'ubutabera aho ngaho niho navuze ubutabera rwose n'ubwiyunge mvuga ko buriya buyobozi bwa gatatu hari ubuyobozi bushinga amategeko nyubahiriza amategeko ubutabera n'ubwiyunge ubwo ni ubwa gatatu ubwo rero mvuga ko ari ubwa sosiyete sivile 100% rwose ko nta munyepolitiki wagombye kuzongera kwirirwa gutekereza ko ubwo butabera n'ubwiyunge inzego zirebana n'ubutabera zose zigomba kugira hari umunyepolitiki ugomba kugiramo ijambo
voilà icyo ni ikintu nagize gato ubundi rero ndahora ko katere n'ubungubu rwose byanditse mu itegeko nshinga ry'u Rwanda ko ubutegetsi butatuye rwose ko ntabwo byanditse gutyo ntabwo ariko bimeze ntabwo binanditse kubera ko ugiye muri constitution y'u Rwanda ntabwo uzabonamo handitsemo ko société civile ifite ubwo ububasha bwo kuba société civile nongeye mbisubiremo uwo muryango w'andi inyungu za société civile ntabwo uzabona muri constitution biteganyijwe ko ubuyobozi bw'ubutabera buyoborwa na société civile ntaho byanditse ntabwo ni ikintu gishyashya kuko na minisitiri ariko rero nyine ko muri konzo y'u Rwanda yanditsemo ko ubutegetsi ko ari butatu wari uvuze mu kanya ko ngo nta bwibaza mu bundi ko bukora ku buryo bwigenga buri wese n'abutano yanditse rwose biranditse ariko ibyo tubona kuri tere nuko bumwe butegeka ubundi yego ariko aho bitandukaniye niba ubyumva nabivuze ngo nagira ngo icyo kintu cyumve numva ahari utacyumva neza ntabwo mu tegeko nshinga handitsemo ko société civile ifite ingufu zo kuba izafata ubutabera n'ubwiyunge bufitwe na société civile ntabwo biri icyo ni ikintu gishya no mu bihugu byangaha mvugamo ntaho biri aho rero nicyo mvugira ku Rwanda twe kwirwa nibyo twanavuze mu biganiro tureke kwigana abanyamahanga uko abandi bakoze tugomba gutekereza ibitekerezo byacu bisha bituvuyemo tugashaka inkuru aho ngaho ntawe uzabonamo ko société civile imiryango iharanira uburenganzira bw'ikiramo muntu nta jambo bagira mu byerekeranye no gushyira mu bikorwa nk'ibyo akarengane bamagana kugira ngo bashobore kuba baca ku karengane aha rero nibyo mvuga kubwo turabizi neza ko tuvuge nka minisiteri y'ubutabera mu Rwanda iri muri guverinoma urabyumva donc minisitiri w'ubutabera ni minisitiri uri muri pouvoir executif no kuvuga rwa butegetsi nyubahiriza mategeko aha rero mu byo mvuga gishya nuko ubwo rwego rukomeye rw'ubutabera bigomba kwandika kandi bigashyirwa mu bikorwa ko babahuza navuze baba bagiye mu rwego rwabo rutari rudafite aho ruhuriye n'ubutegetsi bw'igihugu icyo ni ikintu ibyo ni ibintu byumvikana ntabwo bigoye numva ko byaba bitandukanye aho ngaho wumva nk'ubwo mbaza uti ese abo ngabo bo ntabwo ariko byagenda kubera ko icyo gihe reka urugero ufatike inkuru rwumvikana nk'abantu baharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu kandi batari mu mashyaka ya politiki barengera abantu bose abo bantu bahaye ubwo bubasha kugira ngo bajye muri urwo rwego kugira ngo bazahinduke noneho nabo bamere nk'abanyepolitiki icyo gihe tukabera ariko ntabwo byashoboka kubera ko ntabwo waba uri mu baturage nk'aba ngaba tubona mu Rwanda bajya kurengera abantu tuvuge ntarinze kuvuga amazina noneho ngo mu rwego ayobore noneho ngo uvuge ngo ashobora kumera nk'abanyepolitiki oya reka tutere intambwe ahantu wari uvuze wenda ngira ngo nanjye nsimbukireho cyangwa se mpereho nkandagiraho ntere intambwe imbere uvuga uti tugomba gutekereza imiyoborere mishya y'umwimerere yacu tutagombye gukopera ibyakubaye ahandi ngo tujye tubicakurure tubizanye kuko ari nk'ahantu hamwe rwose kandi ko wenda ushobora kuba ufite ishingiro nk'iyo urebye amenshi mu mategeko tugenderaho mu bihugu byacu byinshi ku isi usanga hari aho bagiye bafata amategeko nshinga y'ibindi bihugu bakayacakurura rwose bakagenda bakayagira mu bindi bihugu nyamara amategeko ahana amategeko ateganya ibintu runaka usanga bagenda bakopera iby'abandi bagiye bitekerereza bivuye mu myimerere y'ibihugu byabo noneho bakabikopera bakazana mu Rwanda cyangwa se mu bihugu bituranye rwose usanga hari ahantu bigiye bihuriyeho n'ibindi bihugu rero bavuga rero tugomba gushaka ibisubizo by'umwimerere se bwana Francis Munyabagisha wowe iki kintu cyitwa ibisubizo by'umwimerere bitekerejwe n'abanyarwanda wowe ucyumva ute ubona ibisubizo by'umwimerere twabona byatuma abanyarwanda bava mu nzika n'inzangano zigenda zihererekanwa ubona byaba biteye bite kugira ngo tubone ibisubizo by'umwimerere byatuvana mu aho kaga Francis Munyabagisha uyu mute wowe banza ngenda basubiza inyuma kure cyane nta kibazo rwose nta kibazo rwose ngo igitekerezo cy'imiyoborere y'umwimerere mbese tugaruka muri gakondo nk'uko Aloyize yabivuze avuga ati
sosiyete sivile avuga ati ni umuryango gakondo ariko buriya ni ubwo buyobozi bw'umwimerere navuga ni gakondo nyine ni ubuyobozi bwa gakondo sinzi wenda niba twaba tubyumvikanaho gutyo ariko iyo ni indi ntera iri imbere mbese twize kubiganiraho na Loyizi avuga ati burya iyo ujya gukora ikipe y'umupira ushobora gufata abakinnyi ba runu yaba ufite ugakinisha abo ngabo ariko niba utegereje kuvuga ngo utegereje kuzabona ba Ronaldinho ushobora kutazigera ubona ikipe y'umupira ubwo rero umuntu nyine ngo yubakisha ibiti afite ariko tubihereye kuri ibi bintu by'inzigo byamvuga ntindabasubiza inyuma cyane nuko usibye gutekereza ubuyobozi bw'umwimerere tugomba no gusubira inyuma tugaya gutekereza igihugu cy'umwimerere kuko ubu ngubu nimureba neza nta gihugu dufite nimunareba neza nta n'igihugu twigeze inkuru rero nta gihugu twigeze nta gihugu dufite niduhera ubu koko nta muntu waje hariya ngo amubwire ati dufite igihugu gusa wagira igihugu abantu baricwa buri munsi abantu barimo baricwa baraheze mu munyururu abantu hari agatsiko k'abantu kaje gafata intara kayikubita mu mufuka wako n'ibyo gakora ibyo kwishakira karica kagakiza tukaza tukavuga ngo hari amategeko nta mategeko ahari hari umuntu umwe cyangwa se bangahe bafite amategeko yabo bishyiriyeho bavanye mu ishyamba natwe tukaza tukavuga ngo dufite igihugu hakaba hari abantu hari agatsiko kaje k'amanyeshyamba n'iroberiyo karaza gashyira hariya leta yako gashinga leta yako noneho kazana ikintu cy'igipampara gashyira hariya ngo ni leta tukavuga ngo dufite abategetsi ariko mu by'ukuri atari bo hari akandi agatsiko k'inyuma kari mu gategeko ubwo se tukavuga ngo oya hari ibintu tugomba kureba tukagira kuraje yo kubireba tukabibona iyo tuvuga ngo twagize igihugu nta gihugu twagize kuko umunsi abakoloni baje bakinjira muri Afurika icyo kintu tujya tukibagirwa baraje bafata impapuro batezaho abantu ibikumwe bakora titre de propriété bazijyana iwabo icyo kintu cyabayeho c'est une réalité ntabwo baje gusa ngo baraje noneho ngo baraje ngo batanze imyenda n'ibintu bisharagirana ngo ngaho ngo noneho rero ngo tuje kubakoloniza oya baraje basinyisha impapuro abantu b'abami n'abatware bari bahari babateza ibikumwe ibyo bintu uvuze bwana Frank ntegeza ko bishobora kuba wenda byagira ishingiro gatoya kuko niba urebye n'ukuntu baje abo bazungu uretse ko wenda niwanze gatoya kubera ko n'ibindi bisegura gatoya kubera ko ibyo nabyo tugomba kubitekerezaho byo gukora buri gihe dushakira ko akaga kacu kazanwa n'abantu bo hanze ariko hari ikintu gikomeye n'ukuntu baje babanje kwicara baragabagabana batera imirwi Afurika bayitera imirwi rwose bati urafata ahangaha yewe ndetse haza bata mu gifaransa skandale aho bagiye batera n'imirwi baca imipaka n'ubwo igiteye ibibazo muri Afurika ngeramo mfanye nk'urugero rwa Central Africa hari abantu bita abayakoma n'ubwo abayakoma byacu by'u Rwanda bavuga ngo batuna abahutu cyangwa n'abantu mu bwoko bo ari abayakoma bavuga ururimi rw'uruyakoma batuye akarere ko muri yakoma bafite umuco w'abayakoma ni ukuvuga ni igihugu babyita igihugu kodoroti yakoma mu rurimi rwabo ni igihugu cy'abayakoma niko bakita baza batamo umupaka bakasuramo kabiri bazanga hari abayakoma bagiye muri Central Africa n'abayakoma basigaye muri Congo ibyo bintu mvuze ndabona yize ko nk'umuntu twa Perezida Kolimba wa Central Africa ava mu bayakoma yari umuyakoma yari afite bene wabo muri famiye bakurya muri Congo kugira ngo bose igihe yumvise ko icyo bintu mvuze kandi ubibona mu bindi bihugu byinshi cyane bya Afurika
ugiye muri Afurika y'Iburengerazuba hose kuko bagiye bati imipaka y'Igifaransa dufuso arbitraire nuvuga ko nta kintu bahereyeho muri makeya bicaye hasi bafite impapuro barushushanya batuma ururutse mutadurata gutya wa nangaha no mu Rwanda ubwarworega maweya u Rwanda nubwo rwarigarura nyine kwa rwabayeho nyine u Rwanda uko rwari rwarabayeho nkundi hari igice kimwe cyane u Rwanda rwatakaje nyine bihereye nyine kwa bagenda bicara hasi bateye imirwi mu mugabane wa Afurika ibyo Rwanda nagira ngo nza kubikwibutsa gatoya kuba igitekerezo cyawe nizere ko nakurogoye cyane oya ni ibyo ngibyo ubwo nyine twuruzanya nzamuye igitekerezo nuko uko baje hanyuma bakaduhereza za pakutiye hanyuma natwe tukabahereza ingo zacu baduhindura abashenzi hanyuma baza batubatiza turakira noneho batuzanira noneho n'uburyo ngo bwo gutegeka bwo kuyobora ubwo buryo bazanye bwo kuyobora dutekereza ngo amategeko nshinga ngo dutekereza amategeko batuzanira za prison barazubaka ngo zo kuzajya dufungiramo abantu izo prison ntabwo zabagaho yego hari ibindi bikabije nko byo kujya kujugunya abakobwa mu Kivu cyangwa se heye kohera nabyo byari bikabije ariko urumva baza batwubakira ibyo byose batuzanira ibintu uburyo bwo ngo kubaho kutari ukwacu aho rero niho tugomba kugaruka tugatekereza igihugu ese kiriya gihugu turimo ni icyacu iyo dukeneye abategetsi turagenda tukajya guhara amavi i Londres i Washington i Paris i Bruxelles ngo baduhe umuperezida ngo badushyireho umuperezida uwo bashyizeho ngo tukajya guhara amavi ngo ntibamutuvanireho ugasanga akabaye kose turajya kuregayo nk'abaregeshwa ugasanga ngo dutegereje yuko ngo babona ko wa muntu bashyizeho ngo ari mubi noneho ngo bazamuvaneho ugasanga ibintu byose dukora turimo turasaba ngo dukore amaraporo ngo tubamenyeshe ugasanga niho tugana ubwo se harya izo nzigo twazazivamo gute ko izo nzigo twazigezemo biturutse no kw'iyo mibereho no kw'iyo myumvire yo kuba mu gihugu kitari icyacu tukaba tumeze nk'abantu abagaragu baba mu nzu nyirinzu akaba yarabashyizemo noneho abari mu nzu imbere ugasanga bahora batera amahane n'abari hanze batemanugurana izo nzigo rero ntabwo zishobora kurangira mu gihe tukiri muri ya nzu dusembera y'abandi iyo nzu rero tugomba kuyigira iyacu niba iyo nzu tutabasha kuyigira iyacu tuyisubize nyirayo tumubwire afate inzu ye afate ses responsabilités niba iyo nzu tudashobora kuyisubirana ngo tuyigire iyacu ya gakondo yacu ibyo rero nibyo tugomba gukora tukayigarura inzu tugatekereza igihugu cyacu ariko tugatekereza muri gakondo mu myumvire yacu tutatekereza igihugu ngo uko abazungu bo bashushanya igihugu tugatekereza gutegeka kuyobora igihugu cyacu muri gakondo yacu tutavuga ngo turabutegekesha ngo uburyo abazungu bo bategeka ibihugu byabo ibyo ntabwo ngiye byemera noneho nuko rero kugaruka muri gakondo yacu ikintu cya mbere tugomba gutekereza iyo mvuga urumuri ni ugutekereza uburyo bwo kubaho kuko ubutegetsi nta kindi bumaze uretse kubeshaho abantu gufasha abantu kubaho neza kurusha kubaho neza iyo habayeho ubutegetsi butuma abantu batabaho neza ugatuma abantu baryana ubwo ntabwo ari ubutegetsi niyo mpamvu numvikana na Aloyizi na Venusi rwose iyo tuvuga tuti kugangahura u Rwanda birasaba sosiyete sivile birasaba umuryango gakondo ntabwo bigomba guca mu banyepolitike kuko politike ni bwa buryo bwatuzaniwe twagotomeye buvuye hanze ari nabwo butuma turwara u Rwanda ubu ngubu rwaramunzwe u Rwanda rwarapfuye rwaraboze rwabaye umwanda n'inzigo nsa n'inzika nsa kandi inzika zagiye zituruka ku bantu bake ariko zirakwira zirasandara zanduza abantu bose dukenera rero kugangahura igihugu icyo gihugu kugira ngo tugihangahure intara ni uko tukigira icyacu tukumva ko ari icyacu tukumva ko ari twe tugiye kubyikorera nta muntu twongera gukenera ba bandi bo hanze
bazaga baje kutubwira ngo bateka gutya ngo bayobora gutya ngo dore amategeko stop mujyane ibintu byanyu niba n'imyenda nibiba ngombwa iyi myenda yabo tuyibasubize dusigarane roho kuko imyenda ni ibintu bisharagirana by'inyuma ushobora kuba Celestine ushobora kubaho utambaye iyo myenda kandi abantu bitewe n'ibintu uko babona mu mutwe bakabona wambaye neza rwose nta kibazo ntabwo ari bya bindi bya wa mwami babwiye ngo bagiye kugukorera umwenda utabonana utaboneka hanyuma rero akagenda hanze ariko icyo nshaka kuvuga ni uko tugomba guhindura imyumvire tugatekereza imibereho tugatekereza ku mibereho ni gute dushobora kubaho tukabana muri iriya ntara tukabaho neza tugafatanya kubaho neza ibyo rero kugira ngo dushobore kubigeraho mbere na mbere ni uko ducana urumuri tukava mu bitabo bya bindi byo kuvuga ngo abazungu banditse ibi ngibi noneho ngo tugiye kugenda ku byo banditse ducana urumuri n'utuze dushake umuti wacu w'umwimerere wacu udukwiye ariko uri mu rumuri koko naho ngaho rero bikomereye cyane kugira ngo tubone dushobore gucana urwo rumuri ubushize twari twabivuzeho ariko aho ngaho niho hari ducana urumuri rwo kugira ngo tugarurire igihugu cyacu tukigarurire ikibi cyacu noneho n'imibereho yacu tuyigarurire ibi yacu noneho nyuma yaho ubwo mu kuyobora rero icyo gihugu twakigaruriye niho hazaza uriya muvuno wa Loise nawe avuga ati amategeko gushyiraho ubutabera bwubaka ubutabera bwunga nabwo icyo gihe wenda nitujya muri gakondo yacu tuzasanga wenda tutabyita ubutabera abarundi ubushize Venuste niwe wavuze ati abarundi ngo babyita ubutungane nabyo ni iyindi myumviro ituma tuzamuka kuko burya Imana ntabwo ibera kuko ni intungane Imana ntishobora kwibeshya ikora ukuri koko aho rero niho natwe twagombye kugera tugana iyo tuvuga justice ariko bivuze ngo ubutabera musomore ya liste kuko kugira ngo umunyarwanda azabe nako umuntu azabe parfait nk'Imana ntabwo byakumvikana neza nuko agerageza kutahengama akagerageza kugira impagarike ntabere agakurikiza ibyo yumvise akavuga ndumva wenda Aloise yabisobanura neza kundusha bene ibyo ngibyo iyo base ukizeho uvuga iyo fondasiyo y'itegerezo cyawe uzanye uyikomeze kuba n'abafite ibibazo byinshi bikubazeho ntabara umwanya muzabikoze gutaha ikintu cyerekeranye no kumva ko abantu bagomba kuba mu gihugu cyabo kandi bakakigira icyabo ndi burebe ukuntu wowe ubihuza n'ibyo bita la real politique cyangwa se la diplomatie internationale kubudwa hagati yabyo cyo twavuga ko mu kanya ariko cyane tubona umunsi ubikana umutwe wawe ko ikintu cyitwa imibereho y'igihugu imibanire y'ibihugu hagati yabyo ko usanga mu by'ukuri buri cyose kigenda gihanira inyungu zacyo ku buryo hari uwazasanga uramutse ushatse kwiterura ku bandi wasanga nawe bagusyonyoye bitewe n'uko bakurusha imbaraga cyo n'ikindi kibazo cyo kuzaganiraho ubutaha cyangwa ntabwo kumunsobona umwanya nagira ngo ngire ikintu mbaza warubajije mu kanya ariko ukomeza aho uti Venuste ubujije yavuze ati icyo kintu cyitwa ubutungane kuko nibyo koko ndibuka hano kuri radio muri gigeze kugira umutumirwa watubwiye uburyo abantu bagombye kuba bameze bavuga ati hari abantu bitwa ngiye babona barukurikira izindi batubwira ati umuntu bita Imana y'u Rwanda ati kugira nako yigewe ajya mu cyo bintu kandi abantu nyine barongo bari barukurikira izindi gusa bakurikira abanyarwanda benshi cyane akabona ngiye babona ngoro nyine kugaragaza ko rwose ngo abagaragara ko umuntu bambone gutya akanigaragaza uko atari mu by'ukuri ndetse ari nawe afite guhera akora ibintu nyine iyo tubona ubu nyine batekinika umuntu udatuma agaragara uko ashaka ko mubona akamwica akamuhitana ati usanga kenshi muri Afurika abo ngiye babona ari bayobora
barukurikiye bari benshi cyane akagera aravuga ati ronge ngewe nyirizina none nyirizina no ngewe kuko ni mu by'ukuri n'ishushanya n'itanga nagira gute ubona ukuntu kugira ngo uzagere kuri intambwe atumwa bari bakiya cyane nizere ko mwe gukora ngaha muri no mu kugera mwana kwiyo ntambwe kuba nyirizina akagera navuga to murita Imana y'u Rwanda we yewe ntabwo ubona benshi mu gihugu cyose aho Imana y'u Rwanda nyine avuga nyine bagira begera nyine ku kutabera ubutungane muri make abatunganye muri make nagira ngo Venus mumaze akabazo mbivuze ntabwo urimo kugondogwana nagira ngo wowe wumva uyibona ko abanyarwanda ko uri mukuru nkatwe twese perezida nawe utasimbizi ariko iyo urebye u Rwanda ko rwagiye ruzamuka uburyo abanyarwanda bagiye babana ese urabona ziriya ndoto cyangwa ziriya nzozi za abazimusomesha na Francois wanje bagije no kuvuga urabona bishobora kugira uburyo byazahera bijya mu bikorwa ugasanga ko ikintu cyitwa ubutungane nanze kuvuga ubutabera cyazahirwa kijya mu bikorwa abantu bakabana bubana birashoboka bana Venuste urakoze Celestine ikibazo mbarije kiroroshye rwose kuko bavuga ngo ahari ugushaka haba ugushobora nyuma ya Musomesha na Francois mu by'ukuri bampaye igitekerezo kizima kuko nk'ubu ngubu Francois yahoze avuga ibyerekeranye no kutagira igihugu nibuka principe yo mu mategeko de droit international ivuga ngo principe de l'intangibilité des frontières hérité de la colonisation irazwi cyane ibihugu byayisinyiye muri 1963 ibihugu bya Afurika nibaza niba iyo principe ibaho hano mu Burayi bwashize buri balkanisation ni inanga ayo niba n'abafite iyo principe ya intangibilité des frontières hérité de la colonisation des Romains colonisation des Gaulois tout ça sinzi ko ari n'ibiherume y'abayihindura nabo none rero kuri ibyo utuntu rwose uvuga utuntu nkumva guhamagara utuntu mu mutwe wanjye niyo urebye ari igihugu cyitwa Yugoslavia muzi ukuntu cyari igihugu cyifite uzi ko cyashwagize ibihugu bitanu kubera iki kubera ko cyagizwe n'ibihugu byagizwe byiyumvamo ko atari Yugoslavia ahubwo ari igihugu bahabwe ibihugu bitanu hari kontre kandi none example iri kontre yabyo none reba Ubudage intambara kabiri imaze kuba ukuntu babuciyemo kabiri ariko Abadage bo bicaye baratekereza bo bahitamo kwiyuba kugira ko ari ruzi bumva bati twebwe kuducamo ibice Berlin byuta Berlin est na Berlin wese bizwi rero kugira ngo rwose ntabwo cyishyira igikoko cyawe bo ntabwo bigeze basinya ayo masezerano ngo y'ubudahangarwa n'imipaka ngo bavanye mu bukolonize no bitaye hasi barareba turi Abadage yego twakoze habaye jenoside y'abayahudi yego twaratsinzwe yaratsinzwe ariko se umudage bw'Uburasirazuba n'umudage bw'Uburengerazuba si aho igihugu kimwe igihugu barakirema baragiharanira baragikuza kimudage cyongera kimudage donc icyo kintu rero ntekereza ko ari no Francois yabatekereza mu kanya simbizi ndamutekereza kujya mu mutwe we ariko icyo cyo kumva igihugu byonyine iki kintu uvuze rwose nawe Venuste wenda bagikomerezaho cyo kugira ngo ibihugu byigenga byicare hasi bisinye amasezerano hagati yabyo ko ngo bitazakora ku mipaka ngo byasigiwe n'ubukoloni kandi mukanya nababwiraga ko naho harimo skandali y'abayakoma muri Central Africa n'abayakoma muri Congo warondora ubundi bwoko bwose bagiye gucikamo kabiri harimo n'u Rwanda rwatakaje igipande kinini cyane cyo muri Congo no muri Uganda bagasinya batubasinye gute turabyemera ko najya ku rwose gatsinda kugira ngo iyo turimo tumurikira abantu tugiye duhere ku ngero zifatika kugira ngo bumve ko ibyo turimo mu gihugu cyacu no mu myumvire yacu n'imitekerereze yacu
ko bishobora kuba ari ikibazo gikomeye cyane. Mbone guciye mu ijambo ariko komeza ajya mbere komeza. ubikoze neza rwose kuko nari mbikeneye. Urumuri isitimu ya François yashizemo amabuye mashya hari uyu munsi simbizi yazanye amabuye mashyashya. Ibi ngibi bijyana n'ibintu musomesha akunda kutubwira ati indwara idasanzwe ivurwa n'umuti udasanzwe. Iyo principe ya intangibilité kwisubiramo nayo ni nk'uwo muti nyine udasanzwe François yavugaga, kongera gutekereza kwiye gakondo. Ariko njye nibaza reka no ku gihe cya independence abari abategetsi babahereje iki, bababwiye iki ko babaye abategetsi b'igihugu iki n'iki. Kubundi iyo uguze inzu cyangwa se iyo ubonye iyo baguhaye imfunguzo cyangwa se baguhaye titre de propriété justement nibwo uvuga uti iki gihugu ni icyanjye. Abandi bo babonye idarapo simbizi. Ariko kiriya François avuze ni ikintu gikomeye cyo gutekerezwaho, kuko tuzakomeza twirukanka kw'iri taka, ariko niba tutazi neza icyo dupfana naryo twari dukwiye kubyihorera. Buriya higeze kubaho statut y'ibihugu ngo byari sous tutelle muri Nations Unies. Byari ibihugu nk'u Rwanda nyine byahaweho mu Kinyarwanda batwigishaga bavuga ngo batanze u Rwanda ho indagizo, baruragije Ababiligi. Noneho muri za 1995 1996 i Burundi haza kuvuka ikibazo, iriya ntambara interne yari iri. Uzi ko hari ibihugu byatekerezaga ko i Burundi bakwiye kubasubiza sous tutelle. Ni nko kuba waracutse bakagusubiza ku ibere. Evidemment ntabwo Abarundi bigeze ibyo bintu bumva bibakwiye, ariko byari ibintu biri gutekerezwa mu bisubizo byatangwa. Ukumva nyine ibihugu byacu ko kubisuzugurwa kubera ko abantu babivamo aribo batwebwe tutafashe umwanya uhagije ngo tugende dutekereze valeur nk'izi zikomeye cyane, tugahindura imyumvire. Umenya ariko iyo tuvuze guhindura imyumvire tutiyumvikanisha neza cyane, ariko nicyo kintu cya mbere cyazadukiza ntituzongere gusubira aho twagiye. Hari ibindi rero bisubizo nabyo bijya bitangwa iyo hari ibibazo bikomeye. Ubundi abategetsi bakunze kuvuga ngo bijye bisubizwa bahereye ku nzego zo hasi mbere yo kuhita babijyana hejuru. Aho hasi rero muri sosiyete y'abantu ni ku muntu ku giti cye. Niyo mpamvu ngaruka ku byo Kizito yavuze rwose nkumva bikomeye. Yavuze ati mwiyunge namwe ubwanyu bwite, umuntu ku giti cye burya kumva ko ariyo ntangiriro yo kwiyunga na mugenzi we. Bityo umuturage wiyunze nawe ubwe abasha kumva neza agaciro afite ni la responsabilité afite muri icyo gihugu. Umuntu rero amaze kumva responsabilité ze mu gihugu cye, atabibwirijwe n'undi, atabibwirijwe n'ishyirahamwe iri n'iri, abashobora koko kwiyunga na bagenzi be. Twahoze dushaka mu ijambo rya société civile, benshi baravuga ngo ni amashyirahamwe. Gushyira hamwe, abantu bashyira hamwe kubera iki? Ni ukubera ko baba baje ari ba individu, ni ukuvuga ari abantu ku giti cyabo bakiyegeranya kugira ngo imbaraga zabo zishyire hamwe. Twebwe rero buriya ubwiyunge bwacu bukenewe cyane, kuko sosiyete yacu yacitsemo cyane cyane, ku buryo kongera kuyisubizanya kuko bizasaba kongera gutekereza ibintu bikomeye nk'ibi ngibi byose François yavugaga, mbere y'uko tunatekereza ibyo guca imanza. Ngewe nize amategeko, hanyuma umukecuru wanjye akajya ambwira ati mwana wanjye atariko ntugaca imanza. Kamubwiye se kumbwira ngo singaca imanza kandi niga amategeko. Ariko icyo yavuga yavuze naracyumvaga, kwara kujya gusa ngo twitere urwenya. Guca imanza ni ukuvuga ngo we witereye mu by'abandi, banza urangize iby'iwawe
hanyuma ubone kujya mu by'undi. Aha rero ubu natangiye gutekereza ko ibi bintu byerekeranye n'ubu butabera bushingiye ku gusaba imbabazi no kuzitangana, kubera ko nasangaga amategeko y'Amanyarwanda ari ayo guhana ari n'ay'imbonezamubano, byose usanga bitagitunganye, usanga bitagishoboye no kuba byakora akazi kabyo ko gutuma abantu babana mu mahoro. François buriya niwe wigeze kuvuga ati ngewe nshyizeho itegeko nshinga ryaba rifite article ebyiri gusa. Article ya mbere yabivuga ko ubuzima ari ikintu kidakorwaho, kidakinishwa, sacré niko yavuze. Ati irya kabiri indi article ya kabiri yabihe ati yaba ko leta n'ubutegetsi bw'abanyapolitiki bubereyeho kugirira abantu, gushakira abantu ineza gusa. Ndumva nta kindi gihugu nabamo uretse iki gihugu. N'izi nzigo zose zacika. Ubushize nahoze mvuga ko iyi ngiyi ari umuzigo buri muntu yikoreye, buri mucikacumu yikoreye, kandi nkabona ko twese tukibasha kuvuga turi abacikacumu. Twikoreye imizigo, twikoreye imitumba, kuko umutumba wahambwaga n'umuntu agira ngo yihorere inzigo, ahorere umuntu wo mu muryango we, ariko akaba adafite intege, akaba adashoboye, nta muntu n'umwe yaba yishoboreye, noneho akikorera umutumba. Ubu rero twese twikoreye imitumba, abitwa ngo n'abacikacumu, dufite inkovu, dufite ibikomere. Kwirirwa rero ibyo tugenda twerekana utabasha kumva neza ubwo buremere bwawo, nta kintu byazatugezaho, twazagwa ruhabo nk'uko bavuga. Iyo mitumba tukwiye kuyitura, tugasabana imbabazi, tukaganira, hanyuma ubucamanza bwose bukaba ari ubwo ngubwo, buri ku bantu baganiriye babashe kumvikana ko yewe nubwo utakunda mugenzi wawe, byibuze tuzi neza ko buri muntu yikunda. Nitwikunde rero bigaragara, duture iyo mitumba, hanyuma tubane mu gihugu cy'amata n'ubuki, tuzabasha gukuraga n'abana bacu. Murakoze. Murakoze rwose, muri make rwose mudoma ku ngingo zifatika. Noneho nabanje kugira impungenge ngira nitujya kwinjira mu byerekeranye n'uburyo twaca inzigo mu Rwanda, wenda tuzavuga amagambo asanzwe yumvikana. Mukanyumvisha ijambo mwakoresheje, ijambo mu Rwanda ryeze cyane. Umuntu baravuga bati umuntu arwaye bwaki, inzara yaramwishe. Mu Rwanda uriya muntu afite ibyo guteka. Umuminisitiri cyangwa umuyobozi akavuga ati oya, mu Rwanda ntabwo ari ibyabuze, ngo ni imyumvire mibi. Umuturage ari ukuntu yaba afite ibijumba mu murima we, afite ibishyimbo, afite amafaranga yo kugura inyama, koko akagira imyumvire iri butuma atajya kubigura ngo abirye, cyangwa se kujya gukura ibijumba mu murima ngo abirye. Byambaje cyane rwose ngo mu Rwanda nta nzara ihari, ngo ni imyumvire y'abaturage. Namwe rero iyo yavuze ngo yavuze byitwa imyumvire, numva binteye impungenge. Ndavuga none mo kabyara mwe mwamure muvuga imyumvire nk'indi yo mu Rwanda, gusanga n'ikibazo gikomeye cyane. Ariko ndagira ngo iki kintu cyitwa imyumvire rwose tugisobanure kandi cyumvikane, tugisubize agaciro karyo mu by'ukuri, kuko numva amaze iminsi reka kuzakora ikiganiro cyihariye cyerekana amagambo y'Ikinyarwanda yagiye yambura agaciro kayo kubera ibintu bagiye bayaha. Ijambo mukanya tuvuga ishyirahamwe, amashyirahamwe. Yavuze ikintu cyitwa interahamwe mu Rwanda ubu ngubu ni ijambo ryateye ubwoba, ijambo ry'impuzamugambi, ijambo ryitwa inkotanyi. Mu mutwe y'abantu bamwe inkotanyi ni ijambo riteye ubwoba muri makeya. Ijambo ryitwa, mu gihe kimwe hari igihe ijambo ryitwa ubuyanja byigeze rwose kuba bani. Nshaka kuzakora ikiganiro cyihariye kigamije gusubiza agaciro amagambo y'Ikinyarwanda yagiye akoreshwa ku buryo bugoretse,
bugatuma buyambura agaciro kayo ku buryo bwose n'ijambo ryo twari imyumvire nayo mwavuze mu kanya byari ryampangakishije ariko uburyo murimo kugenda mushyiramo ibitekerezo mugenda mubisobanura kurushaho biratuma koko binyereka ko bitandukanye n'uburyo mu gihugu cyacu cy'u Rwanda iryo jambo bagenda barikoresha ku buryo bugoramye. Ndagira ngo rero tugaruke gatoya ku umunsi nawemerewe twarenze gato amasaha ya radio kubera ko twatangiye dutinze umaze kubishyura iminota mwari mwatakaje kuko twatangiye 13 none maze kuba 13 no kuvuga ko ya minota twatangiye maze kuyibishyura ubu namwe ndanyi barimo ubwo rero ndagira ngo noneho ariko Arthur François yavuze mu kanya ngira ngo twe kugira nagitse maze ikibazo na Loise buri nabaze ikibazo kimwe kugira ngo tuducumbikira ngaho kubera ko biragaragara ko iyi ngingo n'inyigo tuzacumbukura tugenda tuyicukumbure tuyimurike tuyisesengure dushyiremo urumuri François ngira agwa ni mabuye mashya rwose n'abayashaje tuyimurike kugeza igihe gose abanyarwanda byumva neza. François ngira kandi nawe nk'ubikomeza mvuga ni uvuga uti abanyarwanda ntabwo bafite igihugu bagomba kureba ukuntu biyumvamo ko abanyarwanda bakagira ahantu bita ko ari igihugu cyabo noneho barangiza bakareba uburyo batekereza uburyo bazakiyobora ku buryo bwabo bwa gakondo. Ariko iyo urebye mu kanya Venus abaye nk'ubivuga avuga ati nyamara n'abayobozi ba mbere perezida mbere bagiye kwishyira hamwe biyemeza ko ntawe uzakora ku mipaka basigiwe n'abakoloni. Bigaragara ko kuko nabo ubwabo bari bazi ko hari abantu babakolonije bakibarusha imbaraga ndetse nk'urebye cyane cyane nk'ibyerekeye abanditsi wenda urugero wenda afite ikintu nziho urebye nk'abanditsi bagiye bandika ibitabo nyine by'inkuru mpimbano les romans la littérature africaine kuvuga ubuvanganzo nyandikano bwa Afurika bwo muri za 70 80 babise la génération des abusés kuvuga n'abanditsi bari bazi ko Afurika yigenga yari igiye kwiya nk'uko bumva iki kintu cyitwa liberté independence bakumva nuko bayumva ndetse burya n'abaperezida ba mbere bamwe muri bo bitwa Bankwame Nkrumah bitwa niko babyumvaga n'abarumumba ariko baza kwisanga cyane bijya bazungu batubekeye burya kugira ngo twigenze byakomeye tu bigaragaza ko kuko abazungu by'ukuri batubeshye tutigeze twigenga muri makeya ahubwo twahinduye imikolonirizwe kuri ikintu gikomeye cyane ndetse yanabyita lo neocolonialisme ni jambo muzi ko mu Gifaransa uvuga n'ubukolonize bw'ubundi bwoko bushya aho mu by'ukuri Afurika itigeze igigenga mu by'ukuri ahubwo bahahinduye uburyo ndetse navuga rwose ko Amerika ariyo yagize muhere kugira ngo yirukane Uburayi muri Afurika nayo ishobora kuza kuyikoloniriza mu bundi buryo kandi yifashishije bakavukire nyine k'ibyo bihugu bya Afurika. None se kandi abanyabagisha iyo urebye nyine iyo situation nyine ukuri ibintu byifashe nyine ukareba ibihugu by'ibihanganye ku isi bya Afurika nako ku isi bya Amerika ibyo Bwongereza ibyo bitaro monde occident ubuhugu by'uburengerazuba mu by'ukuri byose birarikiye kongera kuko twe dusunyuma gatoya mu mateka bari abanyaburayi baza muri Afurika ntabwo bari baje kubwiza abantu ivanjiri ngo mukundane nk'uko Yesu yabakunze Imana yabakunze bari baje kwishakira ubukungu muri Afurika zahabu diamani byose byo bajya bavumbura nyuma byose kandi ibyo bintu uracyabikeneye ese urabona kuko abo bantu ko aribo turusha imbaraga ubona bazapfa batwemereye ko twubaka igihugu cyacu kuko urimo kugitekereza urimo kugitubwira bwana François Abanyabagisha urabona bizashoboka urabona atari inzozi rwose urabona batabagira bakadusya cyangwa se bakajya babona buri gihe umuntu w'inkoma amashyi uzagenda wakoreramo nako bazajya bakoreramo bakamuhindura igikoresho cyabo nk'uko ngumeze muri Afurika bwana François bijye gusobanura ibintu bizashoboka muri Afurika ibitekerezo byawe wumva unabyashoboka. Icyo kibazo ni ikibazo gikomeye kirakomeye ariko ikigikomeza ni rwa rumuri rw'imyumvire nyine ni muri ya myumvire abanyafurika bashaka ngo independence
bayaka bari bafite imyumvire ya independence. Iyo myumvire yabo y'icyo kintu ngo by'ubwigenge ntabwo yari yuzuye, nta rumuri yari ifite. Bibwiye yuko bashobora kwaka independence abo bakoloni bakayibaha. Noneho n'urumuri bari bafite narwo, ubu dufite imyumvire yo kuvuga ngo sosonohero, ngo ni intwari zatuzaniye ngo ubwigenge. Ugasanga dufite imyumvire idashobora kujya gusubira inyuma ngo bwa bwigenge ntabwo bwari bwuzuye, nta nubwo bwari bigejeje igihe bari abantu barashyuhaguje, tukumva yuko ngo kubera ko ari intwari tudashobora gusubira inyuma ngo tujye tuvuge ngo ibyabaye ntabwo byari byiza. Tukumva ko none ugasanga turiziritse, tubaye nka ya ndogobe bazirika ku kiziriko, iziritse ibiri ku kiziriko kidahambiriye ku giti bakayisiga aho ngaho, ikaguma aho ngaho yibwira ko ikiziritse. Hari imyumvire ukuntu bishobora guhinduka. Ikintu cya mbere cyo tujye mu bintu rwose mbese teratere, ariko ibintu birimo birikora. Barabanje batuzanira Bibiliya. Yego uretse mbere y'uko bazana Bibiliya bazanye ibintu bishashagirana, inkweto, imyenda yo kwambara, ibintu mbese bya maridadi nk'uko bajya babivuga. Tubona nibi amasaro remo mvuga navuze mikoro, amasaro n'iki byose. Ariko vuze Bibiliya nibuka umuntu umwe ko yitwa munyibutse neza niba yitwa Ngugi wa Thiong'o, n'umwanditsi wo muri Kenya. Wavuze ati abazungu baza muri Afrika bari bafite Bibiliya, twe dufite ubutaka. Noneho batwigisha gusenga duhumirije, turasenga turahumira turasenga, no dufunguye amaso dusanga dufite Bibiliya bafite ubutaka. None byararangiye. Numva rwose zari ni ibintu bya kera cyane, zikari muri university kera cyane, imyaka numva narabyibagiwe. Ariko iyo phrase, iyo nteruro yambonye mu mutwe, uriyo bose uvuze Bibiliya numva ndanyibonamo iyo shusho nyine. Aho niyo baje bafite Bibiliya, dufite ubutaka. Noneho barangije batwira gusanga duhumirije, cyafunguye dusanga dufite Bibiliya bafite ubutaka. Voilà. Hari igihe rero iyo Bibiliya ari abantu, abo bazungu, abo banyamahanga, abo bakoloni nibo babaga baza bakanayidusomera. Ibi byarahindutse, dusigaye dufite abanyafrika nibo bayisoma, nibo bayisomera abandi banyafrika. Ariko abo banyafrika bayisomera abandi banyafrika. Nidufata nko mu Rwanda, ari Kiliziya Gatolika, ari amadini yose, abo bantu bayobora aya madini baraboze, bariyanduje, bariyerekanye, bambaye ubusa. Iyo ubona ikiliziya, idini rifite umukardinali, ariko iryo dini abantu bakicwa, Kizito akicwa, n'abandi bakicwa, bakajya bate ku munsi, buri munsi abantu bakazimira, ariko uwo mukardinali akaba adashobora kugira ikintu avuga, ubwo aba yigaragaje. Iyo kiliziya ikaba idashobora kugira ikintu ivuga, mu kiliziya mu misa bakaba badashobora kugira ikintu babivugaho, ni ukuvuga ko baba biyambitse ubusa. Abantu bakicwa n'inzara, izo ntuzo za covid zikaza, ugasanga imivuno bakoresheje ngo yo kugira ngo yego ngo barinde icyo cyago. None ugasanga ibintu bidasobanutse na gato, nko kubuza abantu kujya kwihingira cyangwa kujya ku isoko n'iki byose. Ugasanga abo banyamadini baracecetse, barimo barabyina indirimbo y'abategetsi. Aba bategetsi nabo ngewe nita abategetsi mu mbabare, abantu niba mu gihugu abantu bicana bakicana, ugasanga abitwa ngo bategetsi ntibavuga, nibo baba bicana, nibo babwiriza abantu kwica. Tujye tubivugisha ukuri. None ayo madini rero ni ukuvuga ngo za institution za bwa butegetsi abakoloni bazanye zirimo zirasenyuka. Bya bintu by'amategeko twagenderagaho tuvuga ngo amategeko ngo araremera kurusha amabuye, twaje kubona yuko ayo mategeko nta buremere agifite. Kuko nujya mu Rwanda urasanga ngo hari amategeko ari abamakuza bagiye bashyiraho, n'abari ngo muri mu nama y'abadepite n'abasenateri, ariko ayo mategeko nta gaciro afite, nta buremere afite, ntakurikizwa. Hari andi mategeko iyo Kagame akiriho, iyo yavuga ngo uwo muntu aracyamara iki, bahitaga bamwica. Ubwo se hano umucamanza wakase waciye urubanza yuko umuntu bamwica,
kandi nta n'igihano cy'urupfu kitakibaho mu Rwanda ngo ya mategeko yabivanyeho, ariko buri munsi barica abantu, barica kandi hitwa ngo hari amategeko avuga yuko igihano cy'urupfu cyavuyeho. Noneho si n'igihano kuko umuntu uwo ari we wese aragenda akica. Ubu mu Rwanda abantu barica, bemerewe kwica, sinzi niba barabyemerewe kuko nta n'ubakurikirana, kuko iyo abantu bakurikiranwaga abantu bahagaze kwica, ariko abantu baragenda bakica abandi ku manywa, noneho n'abategetsi, abapolisi barica, abasirikare barica, abategetsi barica. Ubwo se nuvuga ko za institution twibwiraga ngo zirebere igihugu zose zariyanduje. Ibyo rero biratworohera. Noneho rero b'abazungu b'abakoloni ikiborohereza ni uko twebwe tugenda tukajya kubapfukamira tukababwira ngo, ugasanga ibyo dukora byose tumeze nk'abanyeshuri bajya kwa mwarimu bakajya mu kizamini cyangwa se bakajya gukopera ngo barebe ko ikizamini cya mwarimu ngo bagikopere bakimenye baze bakitegure. Twebwe tugomba guhindura imyumvire, aho kugira ngo dukore ibintu tugerageza gukurikirana ngo ibyo aba bakoloni badushyize mu mutwe ibyo tugomba kubivanamo tugatangira bundi bushya. Noneho nabo abo bakoloni bizabagora kumva imyumvire yacu, kumenya uburyo dukora. Noneho rero ikindi nanone ni uko abo bakoloni nabo ubwabo, niba twebwe turemye ibihugu byacu, abo bakoloni nabo ubwabo ntabwo bashyize hamwe, nabo inda zarakwarutse. Noneho mu gukwaruka basigaye nabo buri muntu umwe akurura yishyira, undi agakurura yishyira, undi agakurura yishyira. Twebwe icyo tugomba kumenya ni kimwe gusa, ni uko nizimbye mu magambo, ntabwo twebwe tuzi gushaka ahantu mu musozi, mu nda y'umusozi ngo tumenye ahari koruta n'aho itari. Ibyo ntabwo tubizi, kandi iyo koruta tunayibonye twebwe nta nubwo tuzi icyo twayimaze. Ibyo tubyumvikaneho. Ni ukuvuga ko mu by'ukuri iyo koruta nta n'agaciro ifite kuri twe, si iyacu. Ibyo tubimenye. Ariko uwo mukono hari ikintu turi mu mashyamba ya Kongo turimo duhunga tuva nyine tujya za Rubutu zayo, twageze ugafata amadolari 100, amadolari $100, ukayaha umuntu ngo aguhe igitoki akayanga, ahubwo ugahitamo ko wamuha igitenge wambaye cyangwa se ukamuha akantu ufite igipesu. None twazi abantu ntabwo bazi agaciro k'indogo, abantu ntabwo bazi agaciro k'amafaranga. Ikintu cy'agaciro rero, hari ahantu muri za Kongo aya mabuye amadiyama byose bayora kusa, bo babiyora gutyo ntabwo bazi agaciro kayo. Icyo ni ikintu gikomeye twagaruka gutaha nyine munsi kiri imbere, nagira ngo mubwire iki kintu agaciro. Agaciro gatangwa n'iki, kavuga ate, ikintu kiye agaciro kubera iki, byose tuzagaruka mu buzima bw'ibintu. Uvuze ko ari urugero utanze ko muri Kongo bicaye hejuru y'amabuye afite agaciro cyane ku bazungu baza akamaro kayo, ariko umukongomani ubona kuruta, ubona diyama n'ibuye n'ibindi ntacyo bikwiye rwose, n'agaciro k'indogo. Mbere ko unasize ko tugiye ugize neza cyane kumva urugero, kuko byo bitumye tugiye nko muri Kongo aho ngaho nyine baricara amabuye ntibamenye nta agaciro, kuko ni nabyo, kuko ntabwo bazi ikintu bayamaze. Ariko hari abantu, ubuzima bw'umuntu muri Afurika twebwe agaciro, mwibuke mu Rwanda ubukungu bw'umuntu bwa mbere bwabaga bushingiye ku muryango we, ku bana. Umuntu akaba afite abana, umuntu yagusuhuza agati gira umugore, gira abana, gira abuzukuru, abuzukuruza n'iki, ngiye indamutso. Ntabwo yakubwiraga ngo yeza akuzwe, yabwo ati gira umugore, gira abana, gira amashu. Uwo amashu, ubuzima bw'umuntu nitumara ubumuntu, hari abandi bavuga ubuntu, njye mvuga ubumuntu. Ubumuntu nitumara kongera kubuhumeka tukabwiminjiramo, tukaba aricyo kintu uhumeka. Iyo ubumuntu bujyana n'ubupfura,
buryo umuntu w'imfura imfura ye bavuga ngo imfura ntizirya imfura nuko ntabwo igenda ikambakamba irambaramba ijya kwivuruguta mu bintu imfura ishobora kubaho ikabona ayo mabuye kuko nta kamaro ntizi ikiyo yamaza ikareka uyakeneye akayatwara ikayamuha aho kugira ngo uvuge ngo aya mabuye ngo ngiye ngo ndayavanamo amafaranga ngo noneho ngo amafaranga ngo njye kugura indege njye kugura usamare oya Kizito niwe wavuze ngo hari abantu amakipe atsinda agasamara asamara kubera ko abatazi gutsinda icyo ari cyo kubera ko abatazi agaciro ko gutsinda twebwe ikintu tugomba gutsinda cya mbere ni ugutsinda ibintu byo kwivuruguta mu bintu n'ibintu byo kuba abacakara kuba abagaragu aha mu nzu yagombye kuba ari iyacu iyo nzu ikaba ari twebwe twitwa ngo turayubaka ariko tuyubakira undi muntu uyifiteho ngo titre de propriété tutanazi iyo bituruka aho rero mbona yego kuvuga ngo ni ibintu tugomba mbere na mbere ikintu cya mbere tugomba kubanza kwiyubaka kujyaho guhindura imyumvire yacu noneho cya gihugu tukacyubaka muri twebwe noneho tukamenya igihugu cyo kivuze igihugu ntabwo ari igihugu cyo kugira ngo umunyabagisha ngo azabe perezida uretse ko ngewe nongere mbisubiremo aho nzajya ngera hose nzajya mbyibutse nge nta politiki nta myanya yo mu butegetsi yego si uko navuye mu Rwanda bari baranciye ngo mu bantu bashobora kuba abakozi ba leta ariko iyo leta ntabwo ngewe nayemeraga nta na leta n'izindi zajyaho hatabanje kugangahura igihugu ryo ntabwo nazemera mbona ko ari n'ishyamba mu ishyamba ni inyamaswa mu nyamaswa gukurikira buhumyi by'abazungu bazanye ngewe ntabwo mbyemera aho rero nyine kuri icyo kibazo ibihugu by'amahanga bishaka gukomeza kudukoloniza nta nubwo bishaka yuko twebwe duhindura imyumvire ariko iyo niyo ntambara rero tugomba kurwana ntabwo ari intambara y'amaco ni intambara yo guhindura imyumvire intambara yo guhindura imyumvire turayihindura muri urumuri muri ibi biganiro tugira tubwira abakiri batoya bakagenda babyumva mpaka bya ziriya ngo biriya bihugu byaremwe n'abazungu birangiye noneho tukongera tugasubirana cyangwa abanyafurika bagasubirana intara zabo noneho icyo gihe bya bihugu by'amahanga byabampatse ibihugu nabyo bizahindura imivuno bamenye yuko bashobora kubaha abanyafurika nabo noneho bagakorana nk'uko nabiwabo hagati y'ibihugu byabo bakorana ngewe nuko nguko mbyumva igihe twahinduye imyumvire tukagira urumuri nitugira urumuri ntabwo tuzajya kuryana turabona yuko iyo myumvire y'abazungu yabampatse ibihugu yatujemo ngo ni amajyambere ngo baratwigisha za demokarasi ngo baratwigisha ngo za repubulika baratwigisha ngo ni ibihugu baratwigisha ngo amategeko baratwigisha ngo imanza n'iki byose ibyo byose byatuzaniye ibintu byo gutemagurana tugahora dutemagurana kandi ntibishobora kuduha umuti wo kugira ngo tubivemo niyo mpamvu tugomba guhindura ibyo byose tukabisesa hasi tugatangira bundi bushya ibi bitekerezo byawe rwose banashaka Celestine bazazane bombe atomike baturangize kuko aho kugira ngo tujye dukomeza twicana gutya aba aribo bazaza batwice niyo mpamvu navuze ngo igihugu turakigira icyacu cyangwa se tugisubize bene cyo bafate rero responsibility icyo gihe no kubabwira turi hano ubu ngubu twageze ku isi hose iwabo turahari nuko uzavuga ngo ekutera iriya gihugu cyari cya gakondo cy'abantu cyacu ariko mwaraje mu kigiri cyanyu none murashyiramo impaga murashyiramo impyisi n'iki byose ngo abe arizo zikomeze kwica abantu ufate responsibility zanyu ntabwo tuzongera kujya kubwira Obama cyangwa se harya uriya wamusimbuye ninde Biden ngo tumubwire ngo rwose ngo tubabare ngo dukize Kagame no Biden Macron murabona abantu iriya regime y'igisuti ya FPR irimo irica abantu ni mwebwe mu bibazwa noneho tuzajya tubibabaza turi abanyagihugu bahano tufite ako karusho aho ngaho niho tugomba kumenya tukahashikama mwibuka yuko
ndabivuga mu kinyarwanda ndazi ko hari imashini zabo zitaraduza mu kinyarwanda ariko ho ndagerageza mbishyire mu nshoboramahanga ngo igiti kiba kiryama mu mazi cyane ntabwo gishobora guhinduka ifi ariko iyo kiri mu mazi kigakubita inkokora hasi mu ndiba y'umugezi kimera imizi kigashibuka kikamera hagati mu mugezi kikagira amashami kikabyara imbuto kikamera hakurya kigakora ishyamba ya mafi akazajya aza kuza kukirigata akiryaho urubobi. Ibyo birakomeye ndumva ureba kure cyane tuzareba uburyo twajya tubigabanya kugira ngo abantu bashobore kubishyikira kubera ko ibyo bihugu urimo gutekereza no mu mitwe yawe mu mutwe wawe birumvikana ariko baracyari kure ariko iyo turebye ibintu abanyarwanda ngo bagiye bamaze gutangira kwerura ndibuka ijambo rya gakondo naryumvanye ijambo nsanzwe zo mu kinyarwanda ariko naryumvanye umudamu witwa Idamange gakondo yacu bira rwose tumananye nitekerezaho kabiri gatatu kurushaho kugira ngo twufite ikintu kugira ngo twongere twisubize umuntu bwacu ariko kugira ngo tubwisubize birasaba ko twaza tukamenya umuntu icyo ari cyo cyangwa se umuntu icyo ari cyo tukamenya umuntu tububaho n'umuntu tukabugira ubwacu noneho ukumva ko uri umuntu nanjye ndi umuntu ari nk'undi tugahera aho ngaho ni ikintu gikomeye kuzubaka cyane cyane ko tuzengurutswe abantu benshi cyane batwara nongeye dusubiremo ko abenshi ari bandi bitwa barukurikiriza izindi usanga badashishikajwe n'icyo kintu cyitwa umuntu ahubwo ashishikajwe n'indonke y'ako kanya mu by'ukuri niyo mpamvu ubona muri Afurika hari abaperezida bahitamo nyine kujya kwaka amategeko i Paris, Londres, Washington, cyabagaho buri gihe kuvuga ngo ubwo nshyigikiwe ni mu gihe kintu uvuga mwambwa kanabwira abaturage reka rero ndanongera ko tumbwira ko mfite ibibazo by'inzakubaza kw'imitekerereze cyane cyane nkaho uvuga tugomba kwisubiza ubuntu bwacu ariko ugasanga ko twongere kwipakurura ibintu byose twavomye hanze nyamara twese ari ngewe ari nawe wanabivuze ni mu Bubiligi Aloyize ari mu Bubiligi uri muri Canada twese nabajya kubivugira mu Rwanda uwatinze kubivugira mu Rwanda ni Kizito kandi twabihagazeho Muzahari bandi mwakere rwose ari mugume iruhande rwayo ni Idamange Muzahari Karasira muzi Rwanda yagize abitwa bacyumba abanyamakuru bashaka gukora akazi kabo nk'uko abanyamakuru bakomeye gukora akazi kabo muzi ngwane bawanazo ni ishyamba rikomeye tugomba kudatinya kwinjiramo ariko nitugira Imana twaba dufite amasitimu yacu arimo amabuye mashya nizere ko tuzagira rwose amasitimu yacu amabuye asaza agashiramo akazima umwijima utuzengurutse ukaba watugarurira nagira ngo rombe ijambo bwana musomesha rwose umunota umwe na bwana Venuste ndamanda muhe kuri Aloyize noneho atubwire ijambo ry'umusozo cy'ino kiganiro we Francois sigara ko rwose wavuzeho aho gutanga ibibazo byinshi yenda kubaza kuyinuza nagira ngo mpe bwana Aloyize umutumu kugira ngo avuge ijambo ry'umusozo nyine twe ducumbikiye anga uyu munsi no twasubukure ubutaha bwana Aloyize muri byawe yo hadakurikiraho bwana Venuste urakoze Celestine jambo ndangirizaho urebye nyine ni kubyerekeranye n'imyumvire Venuste mukanya yavuze kubyerekeranye n'amategeko yabaye mu Rwanda byose yewe kimwe mu bintu byatekereje kimwe kuko hari ibindi wa mugani ntekereza kuri ibintu by'ubwiyunge nyakuri nyimara kugera mu buhungiro nuko nakundaga amategeko y'ishinjabyaha muranyumva neza amategeko y'ishinjabyaha narabikundaga rwose nakozemo cyane ariko maze kubona ko mbaye impunzi y'amategeko atandengeye ndavuga nti hari ikibazo
muri sisitemu y'u Rwanda hari ikibazo kandi uri umwavoka urenganura abandi wowe ukananirwa kwirengera kandi ukabona n'ubutabera bukurengera ahangaha nahise mvuga nti sisitemu irarwaye nibyo rero mvuze ntahangaha ntabwo bigarukaho cyane twabivuze ba François na Venuste babivuze cyane kandi koko nanjye muribuka mu biganiro byashize mvuga ko tugombye gutekereza abanyarwanda tugomba kumva cyane cyane abantu bumva ngo bashaka ubutegetsi tuvuge nk'abantu bashaka gusimbura ubutegetsi buriho bavuga ngo bashaka kujya mu butegetsi bakumva ko kongera gukorera mu butegetsi muri sisitemu ya repubulika isanzwe iki kintu ni ikintu bagombye kumva ko bitazashoboka nta kintu gishobora ntibizashoboka nta mahoro tuzagira mu Rwanda tugikorera muri iki kintu cyitwa repubulika uko kimeze gutya ikindi cya kabiri mvuga natekereje kubivuga ariko noneho Celestine agize kubyerekeye n'umubyeyi idamange abantu bari mu mashyaka ya politiki mu gihugu no hanze donc twamenye ubutegetsi bushingiye ku mashyaka bagombye gutekerezaho bakibaza bati umuturage usanzwe uhaguruka agafata video zingahe munyereshano yakoze agakora discours yakoze atari mu butegetsi umuntu muri societe civile twavugaga nyine agakora akazi abanyepolitiki bagombye gukora badakora bagombye kwicyo kibazo ntabwo nzi aho ngaho mubyumva namwe donc abantu abanyarwanda bagombye kumva ko koko ya system bwa kuri ba buryo dusanzwe dukora byekereye n'ubutegetsi n'ubuyobozi bw'igihugu atari ko bugomba kugenda niba umuturage akageraho ibintu bikamurenga kandi akavuga ijambo abantu bose bakamwumva bakumva ko bibakoze ngo bagombye kuvuga bati uyu muntu se ko atari mu butegetsi ko atari mu cyangwa tugomba guhindura imikorere donc aha rero imikorere n'imyumvire n'yerekeye n'ubuyobozi n'ubutegetsi bw'igihugu ibyo ni ibintu bigomba kunoza nibyo by'ibintu natwe dukora byo gukangurira abantu byo guhindura imyumvire byo guhindura uburyo bwo kumva ko tugomba kubana hamwe mu gihugu cyacu no kuburyo nk'uko François yavuze tugomba guhanga igihugu ariko ibyo kintu tukumva ko tukabitekerezaho ahangaha ikintu gikomera rero nuko twebwe ubu turi batatu turi bane nk'uko twabitekereje igihe kinini ariko hari abantu bagenda wenda gahoro usanga nubwo tuvuga ngo ntabwo byumvikana ariko hari abantu bamwe usanga bigenda bijyamo cyane urubyiruko cyane abantu bakiri bato bagize imyaka 40 mwase yaho usanga bagenda nabo batangira gutekereza ubundi buryo bwo kugira ngo abanyarwanda tuzabane neza twese hamwe mu gihugu cyacu murakoze urakoze rwose bwana Aloyizi nkuze ko natubereye rwose utubereye imfura ugamugamba ahinnye nagira ngo rero nk'ijambo bwana Venuste nawe agire ijambo ry'umusozo wenda adusoreze ahangaha cyo gice cy'umunsi waganiriyeho noneho tuzasubukure ubutaha bwana Venuste ijambo ryawe murakoze cyane nanone nanjye ntabwo ntinda ubu twavugaga nyine ku byerekeranye n'imiti tugomba guha iki kibazo cy'inzigo ziri mu Rwanda twakivuzeho kenshi kandi turagenda tubona ko kigenda kigaruka ku muntu n'umwimerere we buriya hari umuntu witwa perezida Mobutu wa Zaire wari warazanye ikintu cyitwa authenticité ariko authenticité iguma mu magambo iguma no mu myambarire ntiyagenda ngo igere ku muzayirwa mu mwimerere we kwishakisha ukibonamo umwimerere wawe ugakuraho masike zose zikuriho ugakuraho ibindi bintu byose bishaka gutuma wigira mwiza ukishaka ukimenya ukamenya ka gaciro kawe kamwe bavuga wapfuye apana ka gaciro wandika kuri resume yawe ukamenya ku gaciro kamwe bazavuga wapfuye niyo authenticité yawe guhera ubu ngubu buri muntu wese akishakishamo za valeur ka gaciro kamwe k'umuntu kamwe k'ubupfura twese nitumara kwibona nibwo tuzashobora no guhindura societe nibwo tuzashobora no kugera ku bwinge bushoboka kandi tubane mu mahoro ntawe upfa undi umugati murakoze mwese nongeye gusa mbashimire ukuntu mugenda mugerageza gutanga ibitekerezo kandi nongere nshishikarize rwose abumva radiyo muri ko iradiyo ari radiyo yabo ari radiyo sosiyete nyarwanda
ari radiyo ibafunguriye imiryango kugira ngo nabo bazi batanga ibitekerezo byabo. Ni ibintu dukunda kugira ngo hano nyine mu batatu nanjye wa kane wahaye ibibazo, ntabwo tugomba kumva ko turi zingiro ry'ukuri kuri ino si ya rurema, ko dukeneye ibitekerezo bitandukanye wenda bijya mu yindi sanse rwose. Noneho bakunda kuvuga mu gifaransa ngo ibitekerezo nyine bisekuranye havukamo urumuri. Icyo kintu tugamije kugira ngo tumurikire abantu bave mu mwijima bajye mu rumuri, bava habi bajya heza, bave mu kibi bajye mu cyiza. Ndabashimiye rero, ubwo naho utaha rero ubwo twajya tumye ducumbuka iyo ngingo ntabwo tuyirangije kuko mfite ikibazo cy'inzego za François ndemeye narabize musomesha uyu munsi yavuze kubyerekeranye n'ubucamanza gusa, ubutabera cyangwa se babyita uko ashaka, ariko ndagira ngo ari izindi ngingo zindi nako hari ubundi bwoko bw'ubutegetsi nyine twakopeye mu mazungu birumvikana nyine bak'abamahanga nyine abantu bo hanze, ariko ntekereza ko nawe afite ukundi kuntu abyumva. Ese twaba tubyerekeye n'amategeko yo kugira ngo nyine abantu bashyire umucamanza, ariko se imiyoborere y'igihugu muri rusange byagenda gute? Igihugu cyacu cyayoborwa na perezida wa repubulika, cyayoborwa na perezida wa repubulika. Ayo magambo yose ntakibazo na kimwe kirimo, twasubira ku mwami, twashaka irindi jambo rindi rishya risobanura koko umuyobozi w'igihugu cyangwa umubyeyi cyangwa se kizigenza. Twashaka andi magambo y'ikinyarwanda afatika yumvikana ko asobanura uruhare nako asobanura uruhare rw'umuyobozi w'igihugu. Byose turimo turatekerezaho mu minsi iri imbere, wumva ko ikiganiro kiracyakomeza ino nzira y'ubwinyo nyakuri iracyari ndende, kuko hano turi byerekeranye n'imiti yarandura burundu inzigo n'inzangano mu banyarwanda. Murakoze rero, turakoze ubutaha rero, muramuke muhana Imana. Muramuke, murakoze cyane. ugafasha ababaye ukababarira n'abakene, kwicisha bugufa ugeze hose ukarangwa n'ikinyabupfura. Bibarize ko bitagombera amashuri, ntibinagomba amafaranga, ntibinasuzuguza ubigize. Bibarize bibananiza ikintu. Ukunda abantu utavanguye amoko, nta nyungu nimubikoreye. Ubaha abantu ndetse n'abusumba, abakuganya ukabunganira. Bibarize ko bitagombera amashuri, ntibinagomba amafaranga, ntibinasuzuguza ubigize. Bibarize bibananiza ikintu. Neza bivunanye, kumvira abakuru bigoye, kwicisha bugufi ukagira umurava, ukabintwara ukanga umugayo. Bibarize ko bitagombera amashuri, ntibinagomba amafaranga, ntibinasuzuguza ubigize. Bibarize bibananiza ikintu. Ufasha abantu ugahazwa n'utwawe, nawe utw'abandi ukatwunganira. Uvuga make ukirinda kuzimura, uvuga ukuri n'ubutiriganye. Bibarize ko bitagombera amashuri, ntibinagomba amafaranga, ntibinasuzuguza ubigize. Bibarize bibananiza
iki kwizera impanuka b'umushishozi uhora uri intangarugero ishema ryawe ukaribona neza inzira nziza ugashyira mu gaciro bibarize ubarize ngo bitagombera amashuri ibinagomba amafaranga ibinasuzuguza ubigize bibarize bibananiza iki hariho ibintu bibaza amashuri hariho n'ibibaza amafaranga hariho abantu borohera abandi bafite umutima n'uburere none se ubu w'abandi bana babishobora na diporome na seritifika na rojistre na perimi ese ubwo mwe bibananiza iki hariho abantu bahorana urwango ndetse bakanga bo batazi hariho abantu bagira amateka bagira ishyari bagasebanya ibarize amashuri nk'aya minuje n'amafaranga mukayagira nzima muyigurira ibarize